aho turi tuhagume ndetse tuhakomere ndetse tuhifatire haba hacu nibyo muri 88 bantumye aho abantu n'abandi hari abandi twakoranaga icyo gihe nabaga i Bugande badutumaho baza kutwigisha ko ubundi kariya gahugu muragashakamo iki ko twumvise ngo murashaka gutaha hari igihe byabaye murabyibuka murabizi aho abayobozi b'igihugu bavuze ngo igihugu ni gitoya ni gito ntabwo abanyarwanda bagikwirwamo abari hanze nimuguma aho hanze dushake uko abakirimo bakibamo ariko mwebwe nimugume hanze urabyumva rero bya bintu navugaga umuntu cyangwa abantu bamwe bahisemo kugenera abandi uko bagiye kubaho batabifitemo uruhare niba mubyibuka kandi abandi mu by'ukuri iyo mvugo yo kuvuga ngo u Rwanda ni urwaba barurimo abandi mugume hanze niba mutari mubizi reka mbibabwire nicyo cyihutishije n'abantu gushaka kuba muri uru Rwanda ndabyibuka muri 88 hariho uko kuvuga ngo abantu batari mu Rwanda bahunze ntibanavuge aho byahereye abantu bajya kuva no mu Rwanda kuko rwaheraga amateka aho abantu babishakiye baho babishakiye bagahera amateka aho ngaho amateka agahera kuvuga ngo abantu bamwe bari hanze abandi bari mu Rwanda ariko ntusobanure ntagira usobanura atari ko abari bahanze bagiyeyo bate byagenze gute kugira ngo abanyarwanda bamwe bavanwe mu Rwanda babe hanze byagenze bite agahera hagati abayobozi bagahera hagati akavuga ngo abari hanze mugume hanze ntabwo u Rwanda rukiri urwanyu hanyuma ndetse bakoresheje n'uburyo bwinshi bagenda bagura n'abantu babaha amafaranga hari abandi batagombaga guha amafaranga bari banameze neza icyo gihe ariko babanyuraho bakajya babadutumaho mbese twebwe bamwe muri twe bagomba kuba bajyaga henshi kutwumvisha ko aho turi tuhagume ndetse tuhakomere ndetse tuhifatire haba hacu nibyo muri 88 bantumye aho abantu n'abandi hari abandi twakoranaga icyo gihe nabaga i Bugande badutumaho baza kutwigisha ko ubundi kariya gahugu muragashakamo iki ko twumvise ngo murashaka gutaha ariko wumva nawe umuntu ukubaza ngo urashaka gutaha iwanyu urahashaka iki iwabo w'umuntu hashaka iki se ni iwabo uko haba hafisa kose baza kutwigisha icyo gihe abo bantu baraza badukwiramo batunyanyamo batubwira umuntu agiye aje kundeba ambwira ahaturuka niba uko umuntu batumye bari bamutumye aturutse muri Kongo mu gihugu cya Kongo cyitwaga Zaire icyo gihe
fata umwanya kunyumvisha ko turi mu ngabo za Uganda icyo gihe twari mu ngabo bamwe muri twe twari mu ngabo z'icyo gihugu cya Uganda kunyumvisha ngo biriya bintu tujya twumva ngo murashaka gutaha ka Rwanda muragashaka hiki mwakareke abakarimo ndetse ukumva ubabariye n'abakarimo kuko reba ngo ni nkuvuga ngo n'ubundi ntikabaho so nimukarekere bavuga ati se abantu bo turabaretse usibye uburenganzira bwacu kuvuga ngo abarurimo ntibariho nimubareke uko babaye amubwirani kuri ibyo ntabwo twumvikana Rwanda uko ruri kose ni rwo rwacu icyo gihugu cyacu naho ibyo avuga ndamubwira nti wowe uvuga ngo umeze neza yari umukire kuko yarakize cyane bikabije ndamubwira nti ariko ubuzima ntabwo ari ubukire ubuzima birenze ibyo gukira wakira agahirwa ni byiza ariko kwambuye ikindi kintu kitari ubukire cyangombwa icyo byose bishingiraho ubukire ntacyo buba bukimaze kubwo naramubwiye nti niyo twabyemera ntireka mvuge ngo nemeranyirije nawe tugiye ku Rwanda kurwihorera naha ngaho ureba ariko noneho ndagaruka nawe aho uturuka wavuze mukomeye muri ibitangaza mufite ibintu byose nabwo muriye uri umuturage uri umunyagihugu w'urwego rwa kabiri cyangwa rwa gatatu ntabwo mu rwa mbere urimo n'ayo mafaranga yose murumva icyo nshaka kuvuga secondary citizen ni umunyagihugu uhabwa iby'abandi basize ba nyiri igihugu barabanza bagahitamo bakavanamo ibyabo